amoko atanu y'urukundo. Hari byinshi utazi kandi ukeneye kumenya ku rukundo. Tukurarikiye gukurikirana amagambo arambuye amoko y'urukundo uko ari atanu. Ndizera ko uzabasha no gusobanukirwa urukundo ukunda bagenzi bawe urwo ari rwo. Ubwoko bwa mbere, gusenga ukunda. Muri ubwoko bw'urukundo, uwo ukunda umushyira hejuru cyane, ukamuvana mu buzima busanzwe, akakubera nk'ikigirwamana, ukamusenga. Amakosa y'intege nke ntubibona cyangwa ubirenza imbona ubireba kugira ngo ukomeze umwisengere. Urukundo nk'uru ni rwo bita urukundo rw'impumyi. Urukundo nk'uru ntirutinda kurangira. Iyo ikigirwamana kirushye gushyirwa hejuru no gusengwa cyangwa iyo amafuti intege nke by'ikigirwamana bitangiye kugaragarira umuyoboke, urukundo rurarangira. Iyo batakirebana akana ko mu jisho, amaso asigaye abona umuntu ari nk'undi, urwo rukundo rurashira. Ubwoko bwa kabiri, urukundo rwica. Urukundo nk'uru ni rwa rundi aho abakundanye nta kindi bakora usibye gukundana gusa. Ni urukundo rutwara umuntu uri n'uruhande. Ni urukundo rushaka kwikubira no kwiharira umukunzi. Rugira ishyari ryinshi ryaka umuriro kuko abakundana bumva nta bundi buzima bubaho usibye ubwo gukundana. Uko ukunda agira icyizere gike cy'uko yaba atagikundwa, niko ishyari rimwotsa umutima bigatuma ahora atekereza ko yagambanirwa n'umukunzi we. Urukundo nk'uru ntiruba rukomeye. Uzasanga abakundana bene urukundo hari ubwo bakundana cyane bitabaho nk'abageze mu ijuru, ubundi bakanganira unuka nk'abari mu kuzimu. Bananirwa no kwangana bakongera bakifuzanya. Gutyo gutyo. Abantu nk'aba bagerageza gucika gereza y'urukundo rwabatwaruho n'uruhande, ariko bayisohokamo bakumva nta cyaba ritarwara urukundo rubabata rukabatera ishyari ndetse rimwe na rimwe n'agahinda. Ubwoko bwa gatatu, urukundo rwikunda. Uru ni urukundo aho ukundana akunda undi atamukunze mu by'ukuri, ahubwo amushakaho inyungu zinyuranye. Abakundana n'uru rukundo baba bigamirije akenshi igitsina, amafaranga cyangwa icyubahiro bashobora gukomora uwo babeshya ko bakunda. Abantu nk'aba bakunda abantu benshi icyarimwe, bose babeshya ko babakunda. Ubwoko bwa kane, urukundo rw'ubucuti. Uru ni urukundo rwubatse ku kwizerana, gukemurana ibibazo, kubahana no gushaka kubaha ubucuti buzarama. Uru rukundo ntirugerageza kwikubira umukunzi no kwegerana cyane birenze urugero. Ni urukundo rubona amakosa rukayihanganira cyangwa rukayakosora. Urukundo rutuma abakundana bashobora kwihanganirana mu bihe bikomeye. Ubwoko bwa gatanu nabwo bwa nyuma, urukundo rwo kwitanga. Ni urukundo rwitangira umukunzi. Ukunda ariyibagirwa, akirebera gusa igishimisha umukunzi atitaye ku nyungu ze. Abakundana n'uru rukundo iyo habaye ibibazo nibo bishyiraho ibyaha byose, bakanigerekaho imitwaro yose. Bakumva ko aribo banyamakosa bagomba guhinduka, ntibasabe ko undi nawe yireba ngo ahinduke. Muri mpango y'urukundo batanga byinshi bakakira bike, bityo bakemera kuryamirwa cyane ngo urukundo rutangirike. Urukundo nuko kwitonderwa cyane kuko abarukundana hari ubwo barukoresha ngo bategekeshe abandi urukundo rwabo. Ukundana uru rukundo aba afite icyo ashaka kugeraho, cyane cyane kugira ngo akundwe nawe. Iyo atakibonye ayivamo akarakara akagira n'urwango. Hangira ngo muri aya moko uko ari atanu ubashije kubonamo urwo ukundwa cyangwa urwo ukunda. Inama isumba izindi uko byitondamo.